Nogira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Buriya urigiye ndi kwigisha bafite ijwi rimpa kontrole kagati rikankubita mu mutima ati aho ugiye gutegwa hafi muri iyi myaka irindwi ufite abantu bagenda batangarira ubwenge bwawe ufite nawe ujya witangarira yego gute uriya ndambona nyine ntago mbizi mba numva ndi kurota bwa mbere nanjye ntago byankoma kubana nawe turi kumwe n'umukozi w'Imana ukomeye watangiye kumwenyura deni amakuru ni meza meze neza yego ariko uranezerewe mana nukubera iki nukubera ko duhuye twari tumaze igihe kinini tudahura igihe beni waranyanze neza neza oya hoya umeze neza meze neza yego reka dutangire ikiganiro dusenge Imana hanyuma dutangire nikaze dusenge Mana tugushimiye ko waturinze tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ko turinda amanywa n'ijoro tugushimiye ko wongeye gutuma tubona na Mana rero uduhe imigisha yawe ikiganiro kigende neza uturinde inzitizi zose mu izina rya Yesu Kristo amen amen hanyuma mbere yuko dutangira turakuzi ariko hari abantu bajye bavuga ngo bakunda ukuntu ujya wivuga gitangira kuvuga amazina reka rero tutume bongera guseka bamwenyure wongere wivuge kwa kundo jya wivuga ndabaramukije abakurikiye Sunlight TV bari muri Amerika ahantu hose nitwa Hirwa Bene Cristella ndi umunyarwanda kazi ntuye mu mujyi wa Kigali nsengera muri ADPR Nyarugenge mfite imyaka irindwi papa wanjye yitwa Mbarushimana papa wanjye yitwa Singira nkaba Boniface mama wanjye akitwa Mbarushimana Jean d'Arc nishimiye kubana namwe amen amen niki gitumye unezerwa Beni ni ukubera ko turi kumwe nari maze no kubikubwira kuko tumaze igihe kinini tutabonana niyo mpamvu nicyo ushimira Imana uyu munsi uyu munsi ikintu nshimira Imana ni uko twahuye kandi yampaye umunsi mwiza wo kwitegura neza hanyuma hari ijambo wari waduteguriye ariko mbere yuko tuza kurigeraho tujye kubanza tuganire n'abantu hari ikibazo nta kibazo umaze kubicyamamare si cyane ni cyane niki ujye ubona kitu ujye ureba ukavuga uti kuri kose ndumva maze kumenyekana ukuntu abantu bampamagara buriya abantu bamaze kumpamagara ni benshi ntabwo abantu bose bapfa kuguhamagara gutyo gusa atari ahantu bakuzi rero ikintu kibingaragariza ni ukuntu abantu bampamagara kandi bananyereka urukundo yego hanyuma kubaha papa na mama wumva bimaze iki yego Iyo ububaha kubaha papa na mama wumva akamaro kabyo ari akahe noneho urahita unatubwira tese umwana usuzugura ababyeyi be ajya ahomba iki akubaha mama na papa bituzanira inyungu nyinshi bitugeza ku nzozi zacu cyangwa indoto zacu bitugeza ku bituma twiga neza kubera ko tububaha bituma twiga neza ntitugire ibyo dutegwamo kuko tuba twumva dufite amahoro twubaha ababyeyi rero umwana utubaha ababyeyi ntakiyabona ntabwo yiga neza ngo atsinde ntabwo agera ku nzozi ze rero abana mwese ndabashishikariza kubaha ababyeyi banyu Beni ni izihe nzozi ujya wumva ufite mu buzima bwawe uvuga uti ndifuza kuzagera kuri iki ngiki Inzozi mfite ni ukuzaba umuganga nkafasha abakene nkanafasha abakene bari ku muhanda bari muri gereza nkabafasha nkabereka inzira nziza nkanabona pasiteri guhuza pasiteri no kuba umuganga ubona bizakorohera Beni ntibyoroshye ariko bizoroha
wumva wijejwe n'iki ko bizoroha bizoroha kuko iyo ufite abagukunda n'abashaka kuzagufasha umva byoroshye umva byoroshye mu nzozi zawe wizera ikihe kintu papa na mama bazagufashamo kugira ngo uzigereho bazamfasha byinshi bazamfasha mu masomo bazamfasha mu gukura abangabo yinjiye indyo yuzuye nimeze ite beni indyo yuzuye nimeze gute bangabo byinshi kurya no kubyibuka binanira n'ibi ukunda kurya cyane nkunda umuceri nkunda imboga turahuje nanjye nkunda umuceri byiza nkunda ifiriti nkunda ubugari nkunda n'umureti n'umureti nibihe biryo ujya bajya bateka mu rwo kuko ibingibi rwose aya buriya ibiryo byose baba bitetse batetse biba biryoshye ariko nyine igihe bateka nyine igihe umva bibishyemo ariko nimo gutse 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 cyane twagiye tuganira ibiganiro bitandukanye kuri television sinayi abantu bakabikunda cyane nawe warabibonye yego wabyakire gute nabyakiriye neza narishimye mu mutima aha niki cyagutunguye icyantunguye ni ukuntu waje twari tumaze umwaka urenga yego tutabonana tutanavugana waranyanze oya hafi ibyo ntabwo ari byo ntabwo byaba ari byo tutabonana tutanavugana ariko nyine imana yatugiriye neza turabonana ni cyo kintu beni ujya ubona cyakoma mu nkokora inzozi zawe ku buryo utazigeraho ujya uvuga uti iki ngiki kibaye kugira ngo nzabe umuganga byagorana kugira ngo nzabe umupasiteri byagorana urakoze cyane ku kibazo cyiza umbajije buriya nk'uko wabivuze harimo cya kindi cya mbere wambajije cyo kutubaha ababyeyi nacyo cyankoma mu nkokora kigatuma ntagera ku nzozi zanjye kutiga neza byatuma ntagera ku nzozi zanjye kubikirara nkamera nkatinzira kandi mfite ababyeyi bagomba kunyigisha inzira ibyo byankoma mu nkokora bigatuma ntagera ku nzozi zanjye nicyo wabwira abana bari kureba iki kiganiro ariko bananiye ababyeyi babo batumvira ababyeyi babo ariko bakaba bari kureba iki kiganiro ni izihe ngaruka wabwira uti nubwo mwanze kumvira ababyeyi banyu dore bizababaho n'ibi n'ibi urakoze cyane ku kibazo cyiza umbajije Dominique buriya abana ndabashishikariza kuba ababyeyi nk'uko nabivuze kandi nabo bakirinda icyabakoma mu nkokora kugira ngo ntibagere ku nzozi zabo bakirinda gusuzugura bakirinda kuzerera ibyo bintu byose bakabyirinda n'ibindi bazi bajya bakora bihane baba abana beza nibyo ntavuze nanjye ntazi bajya bakora bibi ariko babyihane baba ababyeyi baba abana beza kuko na za nyungu navuze ku kibazo cya mbere zizabazaho muri iyi myaka irindwi ufite abantu bagenda batangarira ubwenge bwawe ufite nawe ujya witangarira yego gute uriya ndambona ukuntu mvugana n'abantu benshi bampamagara ndagushaka uzansure ndavuga nti ibintu nibyo biri kuba cyangwa kwakunda uryama igihe kirekire kuko bati yo nabonye ibi abanyamakuru baransuye banumva nyine ari kwakuryamira cyane mbona ari kwakuryamira cyane ugatekereza umusitari wakorera ibikombe nyine ntabwo mbizi mbona ndi kurota wigeze utekereza ko wazabigeraho yego najya kambitekereza nkavuga ninkora ibi niba umwana mwiza bizangeza ku nzozi zanjye ni cyo kintu wigeze nko gukora ukavuga uti iki ngiki uko biri kose ningikomeza kizatuma ubuntu bw'imana bundiho bumvaho hanyuma ugahita ureka kugikora buriya abantu benshi turakoza ariko kwihana nibyo bya mbere nibyo byiza buriya gukora icyaha niba ku muntu wese ntabwo bivuze ko umubyeyi atakosa nawe Dominique wakosa
nanje nakosa nuse ko ndu mustani ndu mu pasteli ukomeye ugira ubwenge nanje ntakosa nakosa inshuti yanjye yakosa abavandimwe bakosa buri muntu wese ku isi afite ikosa yakoze kandi buriya ntabwo bivuze hari abantu bazi ati azi ubwenge ntago akora amakosa menshi buriya ndakosa wakosa papa yakosa mama yakosa ntabwo bivuze ko uri umuntu mwiza ngo ni wowe utakoze reka reka ahubwo ugomba gusaba imbabazi niba ukosheje niba uvuze nabi cyangwa se ukoze irindi kosa ugomba kwihutira gusaba imbabazi ubundi bintu bikarangira abana benshi bagiye bifuza kuba abaganga nanjye ndimo ariko nza kugira ikibazo gikomeye cy'uko ntinya kureba amaraso noneho bamwe na bamwe nagiye numva bigatuma kuba muganga bihita bihagarara kubera kugira ubwoba bwo kureba umuntu babaye umuntu wakomeretse we ntabwo ujye ubitekereza iyo ubonye amaraso ntujye wumva ufite ubwoba ku buryo byakoma mu nkokora kuzaba umuganga kwa Beni urakoze cyane kuri iki kibazo kizumbajije buriya njyewe utinya amaraso n'ubundi ko wagurikira umwana ukabona amaraso ibyo ngibyo umbwira amaraso akomeye nk'andi yo ku mutima ugasanga oya y'igikomere kuko icyo iyo nagwaga nyine amaraso akava nahitaga ndira cyane bagahita bayakuraho kugira ngo ntakomeza kurira nawe oya iyo uguye ugomba kwihangana cyane ugomba kwihangana ukaba umuntu ukomeye kugira ngo uzagere no kuri ubwo bwangu ugomba kwihangana ukifata biko kurya ariko ukanayabona bakakuvura ariko bikamera neza buriya ntabwo njya ntinya amaraso cyane kuko narayavuye nabonye undagwa arayava ariko ndamufasha rero kuyabona ntacyo bintwaye ni iki cyaguteye kwiyumvamo cyane cyane ko ugomba kuzaba umuganga ukavura abantu byaturutse ku numvise ari byiza nanjye nyine ahantu byaturutse ndahaje ariko ho gato numvise ari ugutabara ubuzima bw'abantu buriya nigeze no kubivuga kuba umuganga ugatabara abantu abantu bumva ko uba umeze nk'aho uri kwigira imana kugati ashatse kwigira imwa imana ubuse yatabara ubuzima bw'abantu ate ariko si kwigira imana ahubwo imana niyo iri kugukoresha kugira ngo uvure abantu bayo ntabwo aba ari kwigira nk'imana cyangwa se ibindi waba watekereza ibyo ntabwo ari byo iyo uri kubwiriza ijambo ry'imana uba wumva umeze ute Beni uba wiyumva gute muri wowe mba numva nishimye numva nishimye pe numva nishimye cyane biba bimeze bite mu mubiri wawe numva nishimye cyane kurusha ibindi numva hari ikintu ndi gusoma ijambo ry'imana kandi ibukana bya bindi kubera gusoma ijambo ry'imana cyane rigafasha n'abantu inyungu byanzaniye numva ndishimye utegereje ute umunsi uzuzuza imyaka yo kubatizwa ujya wumva witeguye ute ngutegereje amatsiko cyane cyane menshi harya hasigaye buri imyaka ingahe kugira ngo ubatizwe myinshi cyane ujya wumva yakwihuta vuba ntabwo iminsi se ko ari ibyayo nyine iminsi ubundi imana ntigena byose ariko iminsi yo nyine ntabwo wayihutisha imana niyo ifite ubwo bushobozi hari umwana twaganiriye papa we n'umupasiteri noneho ndamubaza nti ese igihe kizagera cyo kubatizwa ujya wifuza ko papa ariwe wakubatiza cyangwa undi muntu arambwira ati sinshaka ko papa azambatiza azaza undi muntu wowe ujya wumva papa ariwe wakubatiza cyangwa nawe umeze nk'umwana uvuga uti oya buriya ntabwo uwo imana izangirira niwe nzafata ntabwo kwitorongereza ari byiza kuki atari byiza hirya wanavuga ati niwe nshaka ugasanga si we unabaye ugomba gutegereza icyo imana yakugeneye nibyo byiza nibyo biba ari byiza uha amahirwe yo kujya kwiga hanze ni ikihe gihugu wumva ukunda wajya kwigamo ubuganga nk'uko ubikunda
an America. Kubera iki? Eh? Parumva icyo gihugu cyiza afite amatsiko nyine. Amatsiko yavuye hehe kandi utarakigeramo? Nange simbizi, numvise America. Uburyo iteye. Wayumvise he? Mu makuru? Yego, mu makuru. Numva. Nyine sizukuru. Nibe bintu wumvise yo bitangaje ku buryo wumva ari byo bigukurura kuba wakwigayo. Buriya. Nta kitangaje kirimo. Nta kitangaje kirimo. Sinzi impamvu nyine umutima wanjye nkurira kuzigirayo. Gusiga mama na papa wumva bizakorohera? Noya. Imana impaye ubushobozi nabajyana. Mukajyana kwiga? Mukabana muri icyo gihugu mwigamo? Yego. Bidashobotse, bidakunze? Bidakunze. Imana yaduha ubushobozi nawe wanamfasha n'abandi. Ujye ureba nagufasha nanjye bigakunda? Cyane. Ubona mu buhe bushobozi Beni? Njye mba mbona ufite pe. Mba mbona buhari. Nk'ubuhe ni nk'ubuhe wambonanye? Shauriya. Iyo ukorera Imana biba ari byiza. Reba mama nawe yatangaye ari gute. Iyo ukorera Imana biba ari byiza. Biba ari byiza. Umuntu akubonamo n'umuntu ukomeye. Ati uriya muntu ni byiza kubera ukorera Imana. Rero nanjye niko mbibona. Ibiruhuko byari bimeze bite Beni? Igihe cyo gusubira ku ishuri kigiye kugera? Ibiruhuko byari byiza. Ibiruhuko byari byiza, nariye pasika nziza. Ni iki kidasanzwe wabonye mu biruhuko? Nabonye abashyitsi, nanjye nsura abandi, mbona impano zitandukanye muri pasika. Ndabonye ibintu byinshi. Ubushize watubwiye ko hari ingamba nshya wafashe zirimo kutagendagenda no kurya ahantu ubonye hose no gusura abantu ubonye hose. Ingamba uzigejeje hehe? Ni kuri. Ni kuri. Ubu birakomeje? Kugira ngo usure umuntu bisaba iki? Kugira ngo usure umuntu. Wemere gusura umuntu? Nemere gusura umuntu. Buriya biterwa na gahunda mfite. Biterwa na gahunda mfite. Niba uyu naramwembereye imbere yawe ntabwo byashoboka. Nawe ngushakira umunsi w'ibiruhuko biba ari birebire. Ni uwuhe muntu ushobora kuvuga uti uyu muntu ntago mwizeye, ntago namusura kubera za ngamba watubwiye wafashe? Buriya kureba umuntu uko ateye ugomba kubyitaho. Niba uvuze uti uyu muntu mubonye akantu ka katari neza. Katameze neza. Ukabona imyitwarire, uburyo akoramo, ukavuga ati ntabwo namwemera bitewe n'uburyo umubona. Yego. Harabura iminsi mikeya ngo wizihize isabukuru. Uzaba ugize imyaka ingahe? Umunani. Umunani. Witeguye ute kuzuza imyaka umunani Beni? Uzaba wakuze? Cyane. Witeguye gute rero kuzuza imyaka umunani? Noneho muri presentation ko yivuga ngo Beni mfite imyaka umunani. Ntongere kuvuga ngo mfite imyaka irindwi. Witeguye ute? Niteguye neza. Harya bizaba ryari? Mu kwa gatanu tariki zirindwi. Nabaye abantu batatu wumva batabura mu birori byawe? Wowe? Tante wanjye witwa mama Emily. Na Big Town TV abo bantu ntibabura. Abandi babiri noneho? Ongera abandi babiri. Isimbi na Shiro. Kubera iki abo bantu aribo wumva batabura mu birori by'isabukuru yawe wujuje imyaka umunani Beni? Impamvu se nuko numva sinzi impamvu, kuko banyijeje ibintu byinshi kandi bimwe na bimwe barabikoze. Rero ndumva batabura, ntago babura. Ugiye kutusomera ijambo ry'Imana abantu twaganire rero bafite amatsiko yo kumva ikintu Imana yashyize ku mutima wawe, sibyo? Nanjye ndi muri abo bantu bafite amatsiko, ngiye gufashwa. Hanyuma mbere yo kurisoma reka ngusengere Imana, hanyuma dutangire. Imana turagushimiye, wakoze kuri Imana nziza yaturinze, uradukunda kandi urukundo dukunda ntirugereranywa. Turagushimiye kuko utwemereye kugera muri uyu mwanya.
icyubahiro n'ikibi cyawe turakwinginze kugira ngo bane natwe muri umwanya w'ijambo ry'Imana tujye kumva iri jambo ryawe tujye kumva ubane natwe kandi tugirire neza umukozi wawe umubashishe kugira ngo abashe kuganiriza isi yose dukurikiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen karibu Beni kadusome ijambo ry'Imana abantu benshi bari bategereje amatsiko menshi nanjye ndimo turasoma ijambo ry'Imana ryacu mu gutegeka kwa kabiri ibice 28 umurongo wa mbere haravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi kadusubiremo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi Uwiteka Imana yawe izagusumbisha cyangwa se izakurutisha amahanga yose uriya intego y'ijambo ntagiye kure ni ukumvira Imana cyangwa kubaha Imana niyo ntego y'ijambo yacu uriya hano hari ijambo nabonyemo rivuga ngo gusumbisha izagusumbisha uriya hari n'igihe ubitekereza ukabona ntanze inkara uvuga ati bizanyura he izansumbisha amahanga yo isi yose ite bizagenda bite wabona ukare abantu hose ukabona ntanze inkara ukabona ntanze uvuga ati bizaca he ko ndi umukene wibereye aho ngaho ko nsenga nini ko nguko Imana ikajya insubiza duke buriya bizanyurahe ariko inzira z'Imana ni nyinshi pe ni nyinshi hari igihe wanabyuka ejo ukabona birabaye aharindi ngo niwitondera urikumva ngo nitendera amategeko yayo yose gutegeka uyu munsi niwitondera amategeko igutegeka uyu munsi niho bakurikije ngo izagusumbisha isi yose uriya hari ahantu twumvishe ku bantu babyumvishe neza bakabitekerezaho hano navuze ngo intego y'ijambo ni ukumvira Imana noneho no mu ijambo twasomye harimo ijambo kumvira buriya kumvira ni ikintu gikomeye buriya hari abantu bumviye Imana harimo Mose harimo Dawidi harimo Aburahamu na Yeremiya abo bantu bumviye Imana buriya kumvira Imana nicyo cya mbere iyo wumviye Imana ugera ku nzozi zawe iyo wumviye Imana uba umukire iyo wumviye Imana ushaka kuzagira inzu ukubaka inzu urayubaka ikaba inzu nziza iyo ushaka aho gucururiza Imana iguha aho gucururiza iyo ufite ibyifuzo byinshi Imana iragusubiza kubera kuyumvira kumvira ababyeyi nicyo cya kabiri kumvira ababyeyi iyo wumviye ababyeyi kuko ababyeyi bakoreshwa n'Imana buri iyo wumviye ababyeyi ubu numviye Imana hagati aho wumviye n'Imana ntabwo bivuze ngo kumvira ababyeyi gusa ngo ntabwo ari ukumvira Imana kumvira ababyeyi ahubwo ni no kumvira Imana bikugeza ku nzozi zawe nk'uko nabivuze biguhesha kuba umuganga wiga neza ukarangiza amasomo yawe neza kumvira abayobozi b'igihugu bikugeza ku nzozi zawe nabyo ntimuzagire ngo ntibyakugezayo bikugezayo bikugeza ku nzozi zawe kumvira abayobozi kumvira
abarimu bose bikugeza ku nzozi zawe. Buriya ibyo wize byose no kubaha umwarimu wawubashimya Imana uba ubashimana kandi ubu numviye Imana. Ubu nateze amatwi ikimana ikubwira, ubu numviye Imana kuko buriya iyo wumviye abarimu, abarimu nawe bakugeza ku nzozi zawe barakwigisha, bakakwigisha ibyerekeranye n'ubuganga, bakakwigisha ibyerekeranye n'ubuzima byose kugira ngo uzagere kure. Nuko ijambo ryacu ryavugaga, kadusoze dusenga. Mana turagushimiye ko waturinze, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko turinda amanywa n'ijoro. Iki gitondo ni icy'umugisha uduhaye kugira ngo tuvuge ijambo ryawe. Mana bakurikiye iki kiganiro ubahe umugisha, abari bushyireho komenti nabo ubahe umugisha. Mana abari bumvira ijambo rikabahembura rikabakura mu byawe ubahe umugisha, ubarinde aho bari hose komeza gukurikira Sinai TV, kandi Sinai TV izagere kure kuko uri Imana igeze abantu kure. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen, amen, amen. Bene, urumva umeze ute nyuma yo kuvuga ijambo ry'Imana? Ndumva umeze neza, nimeze neza cyane. Hari igihe ujya wumva nk'ijwi riganira nawe iyo uri kuvuga ijambo ry'Imana, ukumva nk'ijwi riravugana nawe mu mutima? Yego. Biheruka kuba ryari? Biheruka kuba ryari? Buriya uri gihe ndi kwigisha, mfite ijwi rimpa control kati rikankubita mu mutima ati aho ugiye gutegwa hafi umva hari ikintu kiri kunkomanga mu mutima kumva nanjye nkahita mpindura nkahita mvuga ikindi. Nanone najya gutegwa nkumva sinzi ukuntu mbaye, nkahita nongera nkahindura navuga ibyiza, nkumva ndishimye, nkumva nta kibazo. Iryo jwi watangiye kuryumva bwa mbere hari ryari? Wari ufite imyaka ingahe niba ubyibuka? Buriya natangiye kuryumva ntangiye kwigisha ijambo ry'Imana. Buriya nkigisha nyine hari ibyo nari ntaramenya, nk'uko umupasiteri atangira kwigisha akiri umwana nkanjye kaga ati ibintu ngibi n'ibi ntabyo nzi, ariko Imana izabinyigisha. Yatangira gukura mu ijambo ry'Imana akumva bimeze bityo. Iryo jwi uryumva uwabajije papa? Nyine ndangije naramubajije ati ibi bigenda bite, gutya na gutya ni gute? Arambwira ati bigenda gutya, iyo ugiye gutegwa hari ikintu wumva kigukubise, nanjye byambayeho. Nawe abimbwira uko. Kwari kutubwira iryo jwi uryumva bwa mbere ubyibuka, ryari ryari, waryumvise gute? Nari ntangiye kwigisha papa ari kunkoresha repetition njya mu marushanwa, ndi kwigisha numva hari ibintu ndangije tutashye. Papa yari yanishimye nk'igihembo. Ndangije ndamubwira ati papa byagenze bitya? Ndamubwira ati nanjye ntangira kwigisha byambayeho mwana wanjye, buriya nta iryo jwi rirakuyobora. Yego. Waje kubwirwa n'iki nyiraryo, nyiriryo jwi wamubwiwe n'iki? Nyiriryo jwi buriya papa ntabwo turabiganira ngo mbwire ninde, bimeze bite, ninde uyu ninde, ariko yambwiye ngo uyu munsi turaza kubyigaho ku buryo ninsubira mu kiganiro nubimbaza nzakubwira ngo ni uyu nguyu. Iyo uryumva rikubwira rikuganiriza, uritandukanye ute n'andi majwi ubusanzwe wumva? Uba wumva bitandukaniye? Buriya nawe uzaririmbe umeze nk'aho utekereza uri imbere y'abantu gutya, uri imbere ya kamera uvuga ati ndi imbere ya kamera kandi iri imbere. Ujye mu mavuta use nk'aho nujya gutega uzabyumva, nawe nujya gutega uzabyumva, nujya gutega uzumva hari ikintu
mbese uzahita nawe uhindura yego nazumva hari ikintu ngiye gutegwa nazahita ubyumva mu mutima wawe buriya ntibinasaba ngo kigukomangwe umunsi umwe kirakwihorera bwa mbere nanjye ntago byankomanze nyine kwa kundi utakubita njye nabyiyumvishemo nabyiyumvishemo nagiye gutegwa umva meze ukuntu umva hari ukuntu baye mpita mbireka mpindura ibindi yego hari uwo wabajije uti ndumva hari ibintu bimbayeho yego papa naramubajije na mama yumva avuga ati birasanzwe natwe byatubayeho tujya gutangira mwana wacu yego uba wumva warabimenyereye rero iyo rije ukurikiza icyo rikubwiye buriya niyo ryampaye isomo ntirijya arizo uburyo ryampaye isomo iyo ngiye gutegwa mpita ngiye mbimenya ryampaye isomo rikomeye cyane iyo ngiye gutegwa mpita mbimenya utekereza iki ku mwuka wera Beni ikintu ngutekerezaho buriya ntago upfa kuvuga ibintu umwuka wera atakubwiye aya niyo utabikubwira tego bwawe ubwawe urategwa udategwa nta muntu utabyibagiwe uvuga ati simbyibagiwe sinkoze iki kumva uratezwe ugomba gukora icyo umwuka wera akubwiye kandi ukagikurikiza neza tugana ku musozo nuhe muvugabutumwa ujya wumva wifuza guhura nawe kuzahura nawe kuvuga uti Mana uzamfashe nzahure n'uyu nguyu tuganire cyangwa se mubaze ibibazo ninde ni pasteri Gitwaza na Desire noneho muba mama nshaka kuzahura nabo harimo Mama Mignone yego yigisha neza mukundira iki Mama Mignone Apotre Mignone mukundira iki numva yigisha ibintu byiza yigisha ibintu byiza igihe namubonye bamutumiye numva ijambo rye numva ni byiza icyo gihe yigishije irihe jambo hari kera namwumvishe 2020 hari kuri RTV ntabwo nshobora kubyibuka neza yego waguhuza nawe wamubwira iki amubwira akanyigisha uburyo hari ibyo ntaramenya namubwira ati ubigenze ute kandi nawe yangira inama no Pasteur Désiré waruvuze ko nawe ushaka kuzahura nawe wumva ufite amatsiko y'iki yo kumubaza numva namubaza ese nawe byaje gute kubwiriza reka dusoze dusoze ikiganiro twagiranye uyu munsi kuri televiziyo sinayiri mu rugo buri gihe wishimye nishimye cyane niki ujya wishimira iyo turi kuganira Beni ibibazo biba bikomeye very simple yani very simple kuba kuri inshuti yanjye ntago nabibaza ibibazo bikomeye sibyo biri simple cyane hanyuma mu gihe uzaba ugize nk'imyaka 20 mbese ya myaka uzaba wenda uri nko muri interina utari kumwe na mama utari kumwe na papa niki uzajya ukumbura kuri mama cyane ajya akora ukumva uramukunze cyane ku buryo uzamukumbura urigiye nko muri interina ateka ibiryo biryoshye kwa isaseka aha si ehe naho papa uzamukumburaho iki yajya akanyigisha utuntu twinshi cyane twinshi nawe akajya amakeya na mama nawe akamakeya mu biryo yiga iyo abantu baguhamagaye bakubwira ngo turagukunda wiyumva gute niki gihita kiza muri wowe numva nishimye cyane ugafata izihe ngamba ziyongera kuri za zindi wavuze ngafata ingamba zo kwitwara neza nkuko navuze ababyeyi bajya bakubwira iki ku kijyanye no kwitwara neza bambwira byinshi cyane bambwira ko bizana inyungu zo kugira umugisha ku bantu
yego. Hari gihe wigeze kugenda mu muhanda abantu baragufata baragusuhuza barakubwira bati dore Beni dore Beni dore Beni. Yashanze. Uhitumera ute? Uhita wiyumva gute? Banishimye nkuko nabikubwiye. Iyo basuhuje ubona bameze bate? Bambona bishimye. Na mama akajya seka. Reka dusoze rero Imana iguhe umugisha cyane mu kiganiro cyiza tugiranye wanezerewe cyane. Nanezerewe. Hanyuma uzajya ku ishuri ryari? Ku wa mbere. Ku ishuri mwarimu yamaze kumenya ko uri umustari. Yego. Arabizi? Yarabizi. Nuwuhe muntu wahuye nawe bitewe n'uko wamenyekanye ukumva urishimye cyane? Nabanje guhura n'abanyamakuru. Nibo ba mbere twabanje guhura. Turaganira tukumva ibintu bimeze neza tukajya tuganira dukora ibiganiro. Iyo ukureba ikiganiro cyawe kuri video nyine bagifashe nk'uko kuri telefone ya papa ni ibi bintu ujya witangarira iyo uri kwireba. N'ukuntu tubize ibibazo. Biba bimeze bite? Tubwire ukuntu uba witangariye mbese uri kureba video y'ikiganiro cyawe. Naba bajyavuga ati niwe wabisubije ra mwana wanjye niwe wabisubije cyangwa reka dusoze dusenga sibyo ngiye gusengera abantu turi mu bihe bya COVID-19 hari abantu barwaye hari abana batakaje ababyeyi babo muri ibi bihe hari n'ababyeyi barwaye ku buryo abana bari mu rugo bameze nk'impfubyi turasengera n'abana bari mu ishuri ariko babuze ubwenge nyine badatsinda mu ishuri kubera impamvu zitandukanye abo bose urabasengera mu isengesho rimwe karibu rero Mana shukrani kwa turinze tugushimiye kutwitaho Mana rero dusengera abantu bose bakurikiye iki kiganiro bagikunze Mana ndabasengeye kugira ngo imbaraga zawe zibagaragareho urukundo rwawe rubagaragareho abana nk'uko Dominique yabivuze bari mu ishuri abadatsinda bafite abana badafite ababyeyi uzabageze kure gukura Imana ibishoboye Mwizina Yesu Kristo. Amen. Amen. Mwakoze cyane mwese abo twabanye Imana ibaho umugisha yitwa Beni niryo zina ry'ubustari. Imana ibaho umugisha mwese abo twabanye rero naho mu biganiro byacu by'ubutabi ni ngaho babwira ngo bye. Bye bye.